nkuko abandi babyuka bajya gushaka umugati niko dusaba Imana Eric yavuye aho yarasanzwe arizamu ajya gucukura ibyo bifata amazi cyakora bibaye nka saa 3 nibwo yaguriye n'ubutaka bw'icyo cyobo ahita yitaba Imana nkuko mugenzi we nabandi bari gufatanya babivuga yageze mu gitondo twaje tutuje hano mu kazi gushaka umugati uko twabonye igikono tuje gushaka umugati none tugeze hano nyine mu gitondo dutangira akazi bivuze mu saa 3 n'igice noherejemo kirakijerekana umuntu azamura mu itaka none ntaranakizamara ntanagikoraho nawe agihagaze nyine uko yarahagaze ubwo nabonaga umukingo uri dutsemo kabiri turutse mu mpande umurwa hejuru yageze muri metero 14 nahise ntabaza abo bari bari gukora n'abo bafundi bandi bahita baraza bahita bamagara nyir'inyubako nawe arahagera yatangiye saa 11 n'igice Ningari mwacu kwiriye byose hano. Oya, twegwe ngwi niwe twitwa sanze ibara icukuye barayigize nabi twitwa tuje kuyigira fosfotike ubera bagize mu buriri ngo. Ah, cyo nzi nshobora kuba nake hose nanyine ngikora mbona ibintu bano biriri ari mu kingo hiri tuje. Ye bamamagaye kuri telefone umuvandimwe. Eh, arambira ati ziko mwene wanyu waguye mu mwobo kurya gatatu. Ndavuga ati Gasore satiye ivuga ati reka nzenge kureba ngengeza gucya saa 6 n'iminota hejuru umuryango wese mwari muturanye eh turaturanye umuryango wese wabimenye umuryango wese sinzi nimba wabimenye kuko nta nimero zabo mfite ngo mbavugishe ifuze iki kindi se nyine uretse nko kuba bafasha abantu bana biwasize umuntu uguye mu kazi k'umukire agira ikintu bafasha abana be kuko n'umugore we yari amaze iminsi afite ibibazo kuko umugore we yari amaze igihe nawe baramushambagije arwaye ibisazi umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kamashangi mpabwa nayo Jean Damascene ahamya uru rupfu cyakora intandaro y'impanuka ngo ntabwo iramenyekana ku isaha ya saa 3 za mu gitondo ubwo twakiriye inkuru y'uko ku nzu y'uwitwa Pascal Bivakumana ari hari umukozi wacukuraga umwobo uzajyamo amazi hanyuma aza kugira ibyago itaka rimutengukiraho biba ngombwa ko twiyambaza inzego zishinzwe ubutabazi za polisi ziza kudutabara ibyaje kugaragara nuko yaje kuvamo yitabye Imana ku kijyanye na nyir'inyubako bashoboye kuvugana kuri telefone kuko atarari hafi ariko yatwijeje ko yatwemeje ko assurance hari ubwo hamwe nabyo inzego ziraza gukomeza kubikurikirana kugira ngo tumenye koko assurance yari hari kandi ibe yafasha mu gufasha uri muryango wa nyakwigendera muri rusange nta twabikurikiranye dusanga nta burangare bwabayemo uretse ko aho bacukuraga twitegereje tureba dusanga hari ubutaka bworoshye ni nazo mpamvu zatumye hari duka bityo umukingo mugwaho itakarira murenga uyu murambo kwa wese ujyanwa ku bitaro bya Gihundwe icyakora ubwo BTN TV yahavaga ntawo mu muryango wari wahagera kuko yakomokaga mu murenge wa Gikunda mvura muri aka karere ka Rusizi Akimana Ernest BTN TV ikamembe arambwira ngo azayantangira ngo mu wundi mwaka kandi mu mwaka turimo ari uwe wa mituwe ubwo rero ahugiraga muri nzayigutangira none reba igihe tugezemo ni mu kwacu uyu ni mukarwe Govestine umuturage mu kagari ka Ntoma murenge wa Mushiro kari ka Nyagatare avuga ko Byumvure Jonas wari umunyamabanga nshingwabikorwa ko kubaka kagari werutse kwimurwa muri aka kagari atigeze amwishyurira ubwisungane mu kwivuza mituwe de sante nyuma yo kumuha amafaranga 18,000 nk'uko abisobanura njyewe nitwa mukarwe Govestine abantuye mu mudugudu wa Rutarama noneho njyewe natanze mituweli gitifu w'akagare arya mituweli yanjye nakomeza kujya kuyimubaza ati nzayigutangira none imyaka ibaye uyu wa kabiri nta gutanga mituweli mwambarije uwo mugabo mituweli yanjye akayitanga zajya nivuza gute arambwira ngo azayantangira ngo mu wundi mwaka kandi mu mwaka turimo ari uwe wa mituwe ahugiraga muri nzayigutangira none reba igihe tugezemo ni mu kwacu kandi mituwe itangaga mu kwa karindwi cyangwa mu kwa gatatu
n'ibihumbi 18 by'abantu batanu. Ibi byatumye dushaka kumva uyu byumvo rero Jonas uvugwa muri iyi nkuru. Ku ruhande rw'uyu Jonas twagerageje kumuvugisha ku murongo wa telefone ntibyadukundira. Uyu Mukarwego akomeza avuga ko buruko asabye uyu Jonas ko yamwishyura ubwisungane mu kwivuza mutuelle de santé ngo agenda amurereka. Arambwira ngo azayantangira ngo mu wundi mwaka, kandi umwaka turimo ari uwe wa mituelle. Ubwo rero ahugiraga muri nzayigutangira none reba igihe tugezemo ni mu kwa cumi. Jyewe iyo ndwaje nkamuhamagara arambwira ati nidukomeze twihangane tuje muri farumasi. None se ubwo muri farumasi nkamubwira nti kamafaranga muri farumasi aba menshi wantangiye mituweli noneho nkagira ute nkivuza nk'abandi bose. Rero hari ukuntu urebaga kuri telefone ko watanze mituweli nta n'ibiriho nta na borodori. Iyo ngiye kwivuza baravuga ngo subira. Nakomeje gutegereza none ndaburiwe niko kwiyambaza ubuyobozi bwamukurikirana bukamumbariza iyo mituweli namuhaye. None akayinshirira kuri mituweli nkivuza nk'abanje nuko mwamukurikirana akantangira mituweli. Ubu ngubu hari umwana urwara mu mihogo njani Kanombe. Noneho sinagerayo gute kandi mituweli itaratanzwe. Nakurande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare twagejeje kubugezaho iki kibazo ku murongo wa telefone. Murekatete Juliet umuyobozi w'akarere ka Nyagatare ushinzwe imibereho myiza y'abaturage ntiyigeze yitaba telefone ngendanwa ngo hagire igikorwa ngo uyu muturage abe yafashwa. Inkuru tukatuzagira ko amakuru yacu ataha. Jean-Marie Kamanzi, PTN TV, akarere ka Nyagatare, mu burasirazuba bw'u Rwanda. Bitewe no kuba mu bice bimwe na bimwe byegereye pariki y'ibirunga mu ntara y'Amajyaruguru nta mazi meza arahagezwa. Bamwe mu bahatuye baravuga ko bagerageza kwirwanaho maze bakifashisha amahema bagatega amazi y'imvura ava ku mazu yabo akaba ariyo bakoresha, gusa ngo nayo akaba atujuje ubuziranenge. Abadashoboye gutega amazi y'imvura ngo bakaba bavoma amazi mabi yo muri ruhurura ziva mu birunga. Iki ngo akaba ari ikibazo bamaranye imyaka myinshi nk'uko abo baturage twaganiriye babigarukaho. Ubu ni ukwiyaranje tukagura amahema tugasasa imvura yabiri kugwa tukarezamo izuba ryava nabwo kadushirana kutabona ibyo bihumbi byo kugura iryo hema. Ihema ni ukurigura, ibikoresho byo kurikoresha ni amafaranga. Kutabonye urwo rwego rwo kubona ibyo bikoresho ni ukujya kuvoma mu munsi imvura yaba yatembye agakoresha ibyo biruha byo mu muzi. Kuva navuka njyewe mfite imyaka 38 sindabona robine y'amazi hano. Ubu amazi mukoresha na yahehe na yari ya urabona biriya kiriya kigega cishitinge nakweretse haba harimo n'imisundwe niyo mazi dukoresha. Iyi imvura yaba itari kugwa tukaja muri pariki nabwo bakatwirukaho. Kuva navuka nta mugezi nigeze nsanga hano nta no kuvoma mu shamba. Ubwo mu shamba gakamye tujaga iriya hitwa kuri kaburimbo kuri nganje. Ibisimba iyo byaje kumuferege ntiwaje kwinjira mu shamba ngo ubone kuvoma. N'abarinzi ntibakwemeraga tuvomaga iyo amafaranga amazi gari kumuferege hari hafi kumuferege iyo gakamye ntiwabagira mu shamba. Ikibazo cy'amazi hano nta muyoboro n'umwe wigeze uhagera kuva hari si yaremwa. Nawe uri kubyirebera hano kuri iyi rinye yahangaha. Amazi dukoresha nari iri kureba muri kiriya kigega ubona hariya abarimo n'imisundwe rero ni imisundwe ibamo ko nta nashiro tubona ngo tuzishiremo. Dukora amahema noneho tuka amazi aturutse ku mvura yagera mu Gitega akaba ari abaturage bakoresha uretse ko abanari mabi nanone. Kuba nta amazi meza aragezwa mu bice by'amakoro byegereye ishyamba ry'ibirunga, abahatuye baravuga ko ingaruka ziganjemo uburwayi buterwa no gukoresha amazi mabi arizo bahora bahanganye nazo. Usanga abana benshi bari kuja ku bitaro ku mpamvu z'inzoka kubera amazi mabi. Ingaruka cyane ni uguhora turwaje inzoka, indwara z'ibiheri zidakira, waje kuvuza ejo bikagaruka. Bitewe no kuba bamaze imyaka myinshi bakoresha amazi mabi y'imvura ndetse nayo muri ruhurura ziva mu birunga, aba baturage barasaba ko muri ibi bice byegereye pariki y'ibirunga naho hagizwe amazi meza kugira ngo nabo bagire ubuzima bwiza. Basaba yuko tugize ubuvugizi mwatuvuganira tukabona amazi. Tukaba turi gusaba ngo mwadusabire ubuvugizi muri leta ikaza ikaduha robine natwe tukagira amazi ya robine. Ikibazo cy'amazi rwose ni ingorabahizi, mudukoreye ubuvugizi mukadufasha natwe tukabona amazi byarushaho kutubera byiza. Icyo twifuza ko leta yatwibuka natwe ikaduhereza amazi mbese tukaba turi abaturarwanda nyine bibemewe. Ubuyobozi bw'intara y'Amajyaruguru nabwo buremeza ko mu bice by'amakoro byegereye pariki y'ibirunga cyane cyane mu turere twa Musanze na Burera nta mazi meza arahagezwa. Gusa ngo hari imishinga migari yatangiye igamije gukemura iki kibazo kugira ngo abatuye muri ibyo bice nabo babone amazi meza.
uyu ni mugabo wa Gahunde Maurice uyobora intara y'Amajyaruguru. Hano twadusa n'abasigaye inyuma nanone ni kubirebana no kugezweho amazi meza. Wena nababwira bimwe mu bikorwa biteganyijwe bizatuma amazi agezwa ku baturage byihuse. Hari amafaranga twabonye ajyanye n'umushinga wo kwagura parike y'ibirunga n'ingaruka bizatera abaturage bazimurwa ni kugira ngo gahunda dusanzwe dufitanye na RDB yuko ibikorwa bya parike bigira n'umumaro ku baturiye parike. Icya kabiri hari uruganda rw'amazi rugari turi umushinga turimo na WASAC ugeze ku mpera rwose unyigo yararangiye. Uruganda rw'amazi rushya rugiye kubakwa mu karere ka Burera. Akarere ka Burera kubera iki kari mu turere twari dusa naho dufite amazi make ugereranyije n'ahandi ku buryo bizatuma aka karere ka Burera nako amazi yiyongera. Ikindi ni umushinga wo kwagura uruganda rwa Mutobo nawo ugomba gutangira muri iyi ngengo y'imari nawo bizatuma amazi yiyongera muri kano gace kuko kapasite y'uruganda izwi ku inshuro zirenze eshatu amazi rwatangaga ku munsi bityo nanone ikibazo cy'amazi gikemuka. Uretse kuba bahura n'uburwayi baterwa no kuba amazi imyaka myinshi bakoresha amazi mabi y'imvura nayo muri ruhurura ziva mu birunga nayo ngo babona bibagoye, aba baturage cyane cyane ab'igitsina gore baranavuga ko bagorwa n'isuku haba ku mubiri ndetse no ku myambaro. Twabadamu ni ikibazo ni ikibazo iyo umugabo yigumuye ntajeyo ubwo ni ukuvuga ngo ntiwamesa ntiwakaraho. Gaston Nirembere, BTN TV. Ni Mukamana Konsore utuye mu mujyi wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kamuhoza uvuga ko amaze igihe kirekire cyane umugabo babanaga yitabye Imana kuri ubu ngubu akaba arashatse kumwiyandikuza mu mategeko ngo bikaba byarabaye ingora abahizi nk'uko agiye kubasobanura iby'iki kibazo cye. Jyewe natangiye umva tariki 19 z'ukwezi kwa mbere cyangwa gusibisha umugabo kuko yari yarapfuye muri 99 sirabimenya ko bahita basibisha. Ngiye ku murenge nahereye mu mudugudu baranyandikira njya ku kagari njyana ku murenge. Ngeze ku murenge bambwira ngo ntabwo bashobora kumusiba ninjye mu rukiko kubera ko nasezeranye. Baranyandikira njya ku mbanza njya ku karere kubera ko nta bushobozi nari mfite banyandikira ko ntishoboye. Hanyuma njya ku karere nabo bandikira urukiko. Ngeze ku rukiko banyibaza uko bimeze ndabibabwira banyaka ibimenyetso mbaheza ndangamuntu za kera birangiye basomera ko bavuga ko bagomba kumusiba. Ngeze ku murenge baramusaba mu irangamimerere bamaze kumusaba mu irangamimerere bampa icyemezo cy'ubupfakazi. Ngiye gusibisha kubera naramwandikishije no ku ifishi y'ubutaka nayo mwandikishije ntabwo nari mbizi. Hanyuma baranga kumusiba ngo ntabwo bamusiba ngo nimbanze nzane abana bazungure ngo nzane n'umukuru w'umuryango n'inshuti y'umuryango. Narabajyanye turagenda tugezeyo baduha impapuro twandikaho twuzuza turazuzuza tumaze kuzuzuza baratubwira mbijyanye kwa injenyeri arambwira ngo ntabwo ubundi ibyo bipapuro bishoboka ngo kandi nasezeranye. Akomeza asobanura isiragizwa akomeje kugenda akorerwa n'inzego z'ubuyobozi. Nasabaga ko mwakorera ubuvugizi rwose bakamunsibira kuko nagiye banyeje ku rukiko na none inshuro ya kabiri. Ngezeyo baranyakiriye ikirego baravuga ngo ndimba nsubire ku murenge ngo banyandike mu gitabo cy'ishyingirwa. Nsubiye ku murenge baravuga ngo ntabwo banyandika ku gitabo cy'ishyingirwa ngo kandi ndi umupfakazi ngo nta mugabo mfite. Ndavuga se ubundi noneho ndajyahe noneho barambwira ngo nisubire ku karere ngo ibyabo babirangije. Ngeze ku karere noneho barambwiye naho ngo ngende kwandika ibarwa ngo isaba ko banyohereza mu rukiko nanone. Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru amwe mu makuru twamenye ni ko ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge ndetse n'ubw'umurenge wa Kimisagara byahise bitangira gukorana kugira ngo umubyeyi ashobore kuba yafashwa kubona ibi byangombwa. Remi Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Kimisagara mu kagari ka Kamuhoza.